Ariko wa mugabo ubino bwira mugenzi wawe ngo tuzoshabira nuko nguko muzosigara abandi tukazamuka. None wowe nta makuru ufite ku minsi 21, 22, 23 y'uku kwezi k'umunani Imuhira International TV yaduteguriye igitaramo mu Bwagirizi Burundi hariya mu nkambi. Hakika ya Mungu hariho igitaramo cy'umuco nyamurenge, nicyo kigiye kubimburira ibitaramo byose tuzokorera iwacu twatashe ejo bundi bidatinze, twese tugomba kuzogerayo. Iki gitaramo kigiye kubera nicyo kibibimburiye. Ndakubwiye ngo ico gitaramo kizoba ari ivumbi na jasho. Hakika ya Mungu uzokiburamo no mu muzuko wa kabiri nukubonabona. Ndakubwiye ngo ico gitaramo kizobera mu Bwagiriza mu nkambi, cyateguwe ni Muhira International TV. Abari mu Bwagiriza muzogikurikirana live, izo bita live, amaso ku maso, muzoba muhamukireba munategera. Natwe turi kantaraga twatoromeye ino, tuzoja kuri YouTube twandikemo ngo Imuhira International TV, niho tuzogikurikirana. Uzoza wamureba umuntu neza uwuzi wamuvuga dore ngo nibiba ngombwa unamukoreho. Hakika sinokubwira kandi ukuntu amaze no gutekeraga wagize se ngo nariko nambara gusa nanatekeye dore ishakoshi ndagiye sinuruha nkiburamo sinzi inzira nzocamo, ariko uko abe nubwo zizoba zijya zifuko nzosesera, ariko iki gitaramo sinokiburamo sinuruha nkiburamo. Wewe kuricara gutuku nguku ndakubwiye ngo abantu bose hazoba harimo umuco wa kinyamurenge, hazoba harimo ikinyamurenge c'inkanya, inkanya kidafunguye habe n'agatonyi kutuzi. Bazoza bavuga ikinyamurenge niho umwana azova yamenye tofauti y'imyagi na za sagatekere, ubusagara, uduhongohongo za nyamunyu, ibintu byose by'umurenge tugiye kongera kandi gukumbuzanya, dukumbuzanye umurenge ubwaho ndetse dukumbuzanye n'ibyaho. Siko mu gusobanurira nutagenda uzi uzomanuke uje kuri YouTube wandike ngo Imuhira International kizoba kiyakihanyura gutya tukireba twese. Kanyamukwe ngo wimurenge utwigisha iby'imurenge kuko turi manga hato tutibagirwa iby'imurenge. Abayoboke ndabafite bahagije, dore aba bose n'abandi. Rero icyo nifuzaga kugufasha, nifuzaga gufata abakristo nka magana angahe nk'abaguha bakazajya batanga amaturo mu rusengero, dore ko n'abafaransa bavuga ko travail à l'hôtel mange à l'hôtel. Ntabwo uzajya kurya amafaranga yo taximen kandi ukora mu rusengero, ugomba kurya mu rusengero kameme, birumvikana. Bo rero muri make mfite gahunda zihutirwa ndi kujyamo. Ndumva ntabwo abakristo nka magana angahe bari hano muri Kigali niho bari, ukabatwara nyine bakazajya batanga amaturo. Urabyumva ute? Aho kumpa abakristo bameze nk'abo njya mbona muri Kigali bitiku ryinshi dutangira amateraniro bari kuvibura bati wamabasha dibu 300 abazimu b'abanyeri batumuka. Mwiriwe yewe yampaye karwesa abahisi yampaye karwesa abahisi wambaye nka twatarabye aho. Ariko wa mugabo uracaba muri iki kuracari kubaza ngo nkurangira ahantu hari umuco w'abanyamurenge ngo ariko ibi ni ibitangaza n'ukuri kose. Aho wewe nzingira ngo muri mukwirirwa kuri YouTube muha mureba ibintu bihushuka gutya na gutya, ukaba utarandikamo ngo Imuhira International TV, niho umuco wose w'abanyamurenge uryamye, niho uryamye amawirukanka ahubwo ntuhagarara ugenda ugarure wa mwana wo kwa Mwamba, genda umugarure wa mufata mwikonerane ndahagarara hambarangize. Mwama mugenda mumanuke muje kuri YouTube ni mugeraho mwandike ngo Imuhira International TV amaze murebe. Ari umwana ari mu kuhagera gutya akareba utaruzi habe nacwa, ari mu kugera gutya hari Imuhira International TV yakubita amaso gutya ikiganiro kimwe gusa cy'umuco w'abanyamurenge, umwana akamavaho yabaye umunyamurenge bene wa wundi kuki mubisi. Yewe ariko usarura igitogo gatwa ndi mukubona wirugura aritse intoki ngo nguri kuri za YouTube uraritse intoki ngagira ngo kuri umuco naho naho biri hanze, none kuraza ukambaza ngo se no kurangira ahantu hari umuco w'abanya. Yo tatangaye n'ukuri kose. Ongeye amawiruka ufate ya telefone yawe mwaba muja kuri YouTube mwandike ngo Imuhira International TV. Hakika ya Mungu ndababwiye ngo muzova muri abanyamurenge sinono kubwira ngo Kanyamukwe ngo wimurenge utwigisha iby'imurenge kuko turi manga hato tutibagirwa iby'imurenge. Tuyizindwe murenge twongere tuyizindwe amaze hazovuga umukunga nukuri kwima umukunga wa Yesu amaze bamama bongere bakenyere, bamama bongere bakenyerera amaze bahimbaze barire batega amaboko amaze barire kandi baririra Imana bayiririre amarira atari umubabaro, amarira y'ibyishimo bazoba bahabariramo barira bishima bishimira Yesu abagarurira Yesu amashimwe bavuga yuko murenge yongeye kandi ikaba murenge. We gutinya we gutagitinya muri no minsi niki cyabaye ndimukubona usa. N'umuntu wahumuritse ufite imbaraga, ni iki kikurimo kiri mu gutuma wigira gutya? Ariko umuntu utazabura ibimuca intege, ibi gusa ni ibizositaza umuntu ni uko nkawe uje gute? Narinezerewe mba ndirimba iyi ndirimbo, nta ndirimbo warayumvishije Eric ngo umufashe uvuga ngo we ngo witinye. Ariko uratangaje wa mwana we. Umuntu akabona mugendaga akagira ngo muri abantu, indirimbo yaciye ibi. None wewe niyo mpamvu uhawe ugenda wubu usa n'umuntu uvuye kwiba. Ubwo bwo uhawe ugendana n'ubwige, iyo ndirimbo kiravuga ngo witinya, ngo witinya. Ni ukuri kose iyo ndirimbo yankozeho, sinokubwira umutima kiriya ufata ikawusheburura, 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 ukamuba pwe. Uwanje wabaye pwe, tufite habe n'agasheke kangana gutya. Genda uje kuri YouTube wandikemo ngo Eric Nkurumfashe, kuri YouTube channel yiwe niko yitwa, ngo ni Eric Nkurumfashe. Uwo mwana akaririmba nk'abantu se? Ni ukuri kose araririmbye iyo ndirimbo, sinzi ukuntu yaringize, barayiririmbye, umutima urashegeshwa, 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 bwa bwoba bwose wari uzinagiraga bwashize, nahumuritse. Iyo ndirimbo irimo amagambo ateye ubwoba, ntobasha se kubisobanura. Ngaho data bankubanyurizaho gatoya, amaze iyindi yose baje kuyirebera kuri YouTube, Eric Nkurumfashe, ngaho. Humura we. We gutinya, ubutabazi bwawe. Ubutabazi bwawe. We gutinya. Urahora nawe, urahora nawe. Ubutabazi bwawe urahora. Kanyamukwe ngo wimurenge utwigishe iby'imurenge, kuko turi imanga, hato tutibagirwa iby'imurenge. Kanyamukwe ngo wimurenge utwigishe iby'imurenge, kuko turi imanga, hato tutibagirwa iby'imurenge.